Breaking news ni makuru agezweho muri aka kanya avuga yuko umurinzi wa hafi wa Perezida Félix Tshisekedi muri Repubulika Demokratike ya Kongo yishwe. Umurambo w'umugabo warusanzwe akunze kugaragara mu barinzi ba hafi ba Perezida wa RDC Félix Antoine Tshisekedi watoraguye hafi y'urugo rwe. Urupfu rwe ruje rwiyongera ku zindi zato na hato zikomeje gukorerwa abaturage b'abasivili muri Kongo by'umwihariko mu mujyi wa Goma. Twari twamenya neza imyirondoro y'uyu murinzi wa Perezida wishwe, cyane ko n'inzego zibishinzwe kugeza ubu nta kintu na kimwe zari zatanga zatangaza ku rupfu. Ariko kandi mu mafoto ya Perezida Tshisekedi yafashwe mu bitandukanye hagaragaramo uyu mugabo, bishimangira ko rero yari umwe mu bizerwa be wanamubaga hafi cyane. Hari amakuru ari kuvuga ko uyu yaba yishwe na bagenzi be bafatanyaga kurinda Perezida Félix Tshisekedi, nk'uko amakuru abivuga. Abavuga ko uyu yaba yishwe na bagenzi be baremeza ko ashobora kuba yarashyize hanze amabanga ku burwayi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi kugeza ubu bitaremezwa ku buryo budashidikanywaho aho yaba aherereye. Hari abemeza ko yaba arembeye mu bitaro byo mu Bubiligi. Ubwicanyi gato nato muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bukomeje gufata indi ntera mu mujyi wa Goma. Ubwaho habarurwa abantu barenga icumi ko aribo bicwa buri munsi. Umuyobozi w'uwo mujyi kuwaga ku itariki ya 10/24 akaba yareretse itangazamakuru abantu batanu barimo abasirikare batatu na wazalendo babiri bashinjwa ko aribo bihishe inyuma y'ubwo bwicanyi. Ariko na nyuma y'uko abo batawe muri yombi bwicanyi bwakomeje mu gitondo cyo ku itariki ya 10/24 indi mirambo ibiri y'abantu yatoraguwe ahitwa Kashero. Abasesenguzi bakemeza ko kuba ubu bwicanyi butangiye kugaragara no mu bashinzwe umutekano wo ku rwego rwo hejuru ari ikimenyetso cy'uko ubu bwicanyi buri gukorwa n'abakomeye mu nzego zishinzwe umutekano, ibikuru urujijwe rwo bakeka ko yaba ari abarwanya umutwe wa M23 babarinjiye muri ubwo bugizi bwa nabi mu rwego rwo guteza umutekano muke no gutuma abaturage bijundika leta ya Kongo. Hanyuma mu makuru yandi mbabwire ko Kicukiro umunsi w'ejo hibutswe ibihumbi by'abatutsi biciwe muri leta nyuma yo gutereranwa na MINUAL. Kuri wa kane tariki ya 11/24 abandi ibihumbi bitabiriye urugendo rwo kwibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi Nyanza Kicukiro. Urugendo rwatangiriye kuri stade ya IPRC ahahoze ishuri rya leta Kicukiro, akaba ari naho rero hari ibirindiro by'ingabo z'umuryango w'abibumbye zari mu Rwanda MINUAL. Rusorezwa ku rwibutso rwa Nyanza ya Kicukiro hahise hakomereza umugoroba wo kwibuka. Imyaka 30 irashize ingabo za MINUAL zitaye abatutsi bari bazihungiyeho muri leta Kicukiro, bigatuma rero interahamwe zica benshi cyane mu bo izo ngabo zari zirinze zikaza kubasiga muri leta Kicukiro. Nyuma y'urwo rugendo habaye umugoroba wo kwibuka wabereye ku rwibutso rwa Nyanza ya Kicukiro. Padiri Nosa Consolateri niwe watangije ibiganiro nyuma y'uko umushyitsi mukuru n'abandi batumirwa bari bamaze gushyira indabo ku mva zishyinguyemo imibiri y'abasaga 150,000 ndetse no gucana urumuri rw'icyizere. Mu ijambo rye Padiri Nosa Consolateri yagize ati kwibuka ni inshingano z'abarokotse iz'abanyarwanda bose ndetse n'amahanga yose muri rusange. Twibuka amateka yacu mabi yakurikiwe n'ameza kugira ngo tutazasubira mu kibi ukundi. Akomeje agira ati turibuka abatutsi bazize jenoside yakorewe abatutsi ati hashize imyaka 30 ariko cyane cyane turibuka abatikiriye kuri uyu musozi bateze amaboko ati batagira abo batakira amahanga abareba abashungera ndetse kandi arabatererana. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Samuel Dusengiyumva yavuze ko ubutaka bwo ku musozi wa Nyanza budasanzwe kubera impamvu ebyiri. Iya mbere, aho washyira ikirenge hose kuri ubu butaka hakiriye amaraso y'abacu benshi cyane bahaguye. Uko tuhagenda uko tuhagera dukwiriye kujya tuhibuka cyangwa se tuhubaha. Ya kabiri, ubu butaka ngo bwabonye amabi menshi cyane ubwo bw'inda kamere abicanyi bakoresha batsemba imbaga y'abatutsi bari bahungiye muri leta Kicukiro n'abandi bose. Ati ubutaka uwabuha umwanya wo kuvuga ati bwa bisobanura ati ni ubutaka rero udasanzwe. By'umwihariko mu rwibutso rwa Nyanza Kicukiro hashyinguye mu cyubahiro imibiri y'abasaga 150,000 baguye hirya no hino muri aka karere ka Kicukiro. Ati twagize amahirwe yo kubona ati kuko hari n'abandi benshi cyane tutarabona.
Dr. Gakwenzire Philbert perezida wa Ibuka avuga ko abantu bafite ipfobya bagihari asaba amahanga adafite amategeko ahana abapfobya jenoside yakorewe abatutsi kuyashyiraho maze ababikora bakabafatirwa ibihano. Umushinjacyaha mukuru wa Vugiyaremye Aimable yavuze ko mu mbogamizi ubutabera bufite ari abakoze jenoside bahindura amazina bagahindura n'ibihugu cyangwa se bagahimba impfu. Ati ahamya ko bazakomeza gushaka abo bapfobya jenoside yakorewe abatutsi mwaka w'1994. Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko Umutwe w'Abadepite Mukabarisa Donatire wari umushyitsi mukuru muri iki gikorwa cyo kwibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi i Nyanza Kicukiro yashimye ubutwari bwaranze Kapiteni Mbaye wari mu butumwa bwa Roni mu Rwanda. Avuga ko iyo haba abafite umutima nk'uwe abatutsi barikorokoka ari benshi. Yashimiye kandi urubyiruko rurwanya abagoreka amateka bifashishije imbuga nkoranyambaga nk'uko yagiye abigarukaho. Ni Donatire Mukabarisa. Igikorwa rero cyabaye ku munsi w'ejo kwibuka abatutsi biciwe ariya mu karere ka Nyanza mu mujyi wa Kigali tariki ya 9 ukwezi kwa 4 2024 ku isaha 2:26 kimakuru igihe akadomo ko mucyandikira imbere mu gihugu cy'u Rwanda cyanditse inkuru kiyo umutwe ugira uti umukozi wa Roni wicishije mu byara Perezida Paul Kagame ninde. Perezida Paul Kagame ku itariki ya 7/7/2024 yatangaje ko uwari umukozi wo mu ishami ry'umuryango w'abimbyeri ishinzwe iterambere UNDP mu gihe cya jenoside yakora abatutsi yicishije mu byara we bakoranaga witwaga Florence. Ntabwo umukuru w'igihugu yavuze amazina y'umugabo gusa yasobanuye ko yidegembya nyuma yo kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi kandi ko aba mu gihugu cy'Ubufaransa. Yagize ati ikibabaje ni uko uwagambaniye Florence nabo bari kumwe yakomeje gukorera Roni na nyuma ya jenoside kandi ibimenyetso by'uruhare rwe muri jenoside byaramenyekanye abantu baramubonye. Ati yishimira urupfu rwa Florence mu ijoro ry'icyo gitero yakomeje gukora muri Roni imyaka myinshi cyane kandi nubwo hari ibimenyetso bimuhamya uruhare rwe aracyidegembya mu gihugu cy'Ubufaransa. Uwagambaniye Florence Ngirumatse ni Kaliste Marushimana wari ushinzwe gufasha abanyarwanda bakoreraga UNDP bari basigaye mu Rwanda ubwo Roni yari yarahungishije abakozi bayo mu gihe cya jenoside. Marushimana Kaliste yatangiye gukorera Roni mwaka w'1992 yirukanwa muri 2001 ubwo yashinjwaga kugira uruhare mu rupfu rw'abantu 32 barimo abakozi b'uyu muryango mu gihe yari yarahawe inshingano zo kubarindira umutekano ndetse no kubaha ibyo bakenera. Umugenza cya Roni wakoraga iperereza ku byaha by'intambara Tony Gregg yagaragaje ko muri aba bantu 32 barimo babiri Mbarushimana yirasiye ubwe. Yagaragaje kandi ko Mbarushimana yagize uruhare mu rupfu rwa Florence wari ushinzwe abakozi ba UNDP mu Rwanda nubwo abandi biganjemo abantu b'abatutsi bari mu kigero kiri hagati y'imyaka 18 na 18 bose Florence yageragezaga kurinda. Bimenyetso Greg yahaye urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwari rwarashyiriho u Rwanda ICR yarusha byagaragaje ko Mbarushimana ari umwe mu bari bashyigikiye interahamwe kandi ko yari afite izo yatozaga. Uyu mugenzacyaha yasobanuye ko yagiranye ibiganiro n'abantu 25 bamuhamiriza ko babonye Mbarushimana agira uruhare mu bwicanyi bwakorewe abarimo abakozi ba Roni. ICR yafashe icyemezo cyo kutamuburanisha kuko ngo yari yarahawe inshingano yo kuburanisha gusa abateguye umugambi wa jenoside abandi bose basigaye bakaburanishwa n'inkiko zo mu Rwanda. Nk'uko kimakuru The New York Times cyabitangaje tariki ya 8/8/2024 Freddy Eckard wari umuvugizi w'umunyamabanga mukuru wa Roni yasobanuye ko iki cyemezo cyafashwe n'akanama ka Roni gashinzwe umutekano yafunzwe by'agateganyo na ICC International Criminal Court. Mbarushimana ni umwe kandi mu bashinjwa uruhare muri jenoside bashinze umutwe w'iterabwoba FDLR ukorera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse kandi byavugaga ko yanabaye umunyamabanga nshingwabikorwa wawo. Tariki ya 10/11/2010 yatawe muri yombi na polisi y'Ubufaransa hashingiwe ku rupapuro rw'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC rukorera mu Rahe mu Burundi. Nuko inyandiko za ICC zibigaragaza Mbarushimana yarakurikiranyweho ibyaha 13 abarwanyi ba FDLR bakoreye abasivili mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Amajyepfo muri 2009. Inama ntego y'abanza ICC kandi yabaye mu Kuboza 2011 yaje kwemeza ko nta bihamya bifatika bigaragaza ko Mbarushimana yaba yarakoze ibi byaha byibasinye ko mu n'iby'intambara itegeka ko arekurwa. Muri uko kwezi ICC yafunguye Mbarushimana asubira mu Faransa ahari kugeza uyu munsi wa none. Hanyuma kandi ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4/2024 tariki isaha y'isaha 7:40 iki kimakuru cya akadomo com uwo munsi u Rwanda rutangira kwibuka mu cyumweru cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 30. N'undi inkuru barayanditse bayiha umutwe ugira uti ubuhamya bubabaje bwa mubyara wa Kagame wishwe agambaniwe n'uwo bakoranaga.
Ati bwa mbere Perezida Paul Kagame yavuze ubuhamya bwa mubyara we witwa Florence wakoreraga ishami rya Loni rishinzwe iterambere UNDP wiciwe i Kigali muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo buhamya Perezida Paul Kagame yabutangiye umuhango wo gutangiza kwibuka imyaka 30 ishize Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye kubera bariyeri ngo zari ziri hirya no hino muri Kigali. Florence ntabwo yabonye uko ahunga ngo ave mu rugo Jenoside imaze gutangira. Yavuganye inshuro zitandukanye kuri telefone na Perezida Kagame wari ku murindi amubwira uko byifashe muri Kigali. Ati telefoni yo mu rugo rwa Florence yarakoraga, nagerageje kumuhamagara inshuro nyinshi, inshuro zose twavuganaga ati yari afite impungenge ariko ingabo zacu ntabwo zabashije kugera muri kariya gace kubera ko ingabo za RPA zitashoboraga kugera muri Kigali ngo zimutabare. Ubwo General Mayor Dallaire wayoboraga ingabo za Loni mu Rwanda MINUAR yasuraga Kagame ku murindi, yamubajije niba atamufasha gutabara Florence nabo bari kumwe. Ati ubwo Dallaire yazaga kunsura ku murindi namusabye gutabara Florence ambwira ko azabigerageza. Ubwa nyuma navuganye nawe namubajije niba hari umuntu wamugezeho ambwira ko ntawe, atangira kurira arambwira ati Paul ukwiriye guhagarika kugerageza kudutabara, ntabwo tugikeneye kubaho. Nahise numva icyo ashatse kuvuga hanyuma arakupa. Romeo Dallaire yavuze ko azagerageza, icyakora ngo ntibyamukundiye kuko ngo ingabo yohereje zatangiriwe n'interahamwe. Perezida Paul Kagame yakomeje agira ati icyo gihe nari mfite umutima ukomeye ariko nacitse intege gato kuko numvaga icyo yashakaga kumbwira. Mu gitondo cyo ku itariki ya 13 Gicurasi nyuma y'ukwezi kw'icarubozo barishwe usibye mwishywa umwe wagerageje gutoroka bigizwemo uruhare n'umuturanyi, nyuma biza kumenyekana ko umunyarwanda akoraga muri UNDP yagambaniye bagenzi be b'Abatutsi akabaterereza bicanye. Perezida Paul Kagame yavuze ko Florence yagambaniwe n'umwe mu bakoranaga muri UNDP. Ati ikibabaje nuko uwagambaniye Florence nabo bari kumwe yakomeje gukorera Loni na nyuma Jenoside, kandi ibimenyetso by'uruhare rwe muri Jenoside byaramenyekanye. Abantu baramubonye yishimira urupfu rwa Florence mu ijoro ryo muri icyo gitero. Yakomeje kandi gukora muri Loni imyaka myinshi kandi nubwo hari ibimenyetso bimuhamya uruhare rwe aracyidegembya mu Faransa. Perezida Kagame yavuze ko mu gihe Abatutsi bari babuze kirengera mu Rwanda, abadiplomate n'abanyamahanga bo bahungishijwe ndetse kandi bagacungirwa umutekano. Yavuze ko isomo bitanga ari uko mu maso y'umuryango mpuzamahanga ubuzima bw'ikiremwamuntu ubutangana. Ati mwaka w'1994 Abatutsi bose bagombaga kwicwa bagashiraho. Ati kuko ubwicanyi bwatumye nge n'ibihumbi by'abandi tujya mu buhungiro ntabwo bwari bwarashize, niyo mpamvu n'impinja zishwe ngo itazakura zikabarwanya. Yavuze ko igiteye inkeke ari uburyo ibihugu bimwe na bimwe bigitsimbaraye ku kwemera ukuri kwa Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda bigashidikanya ku bahigwaga mu gihe cya Jenoside. Yavuze ko na nyuma y'uko Jenoside abakoze Jenoside bahungiye muri Zaire batahwemye kugaragaza ko biteguye kugaruka gusoza Jenoside. Abo nibo rero bashinze FDLR yiyemeje guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ati abasigaye baracyari mu Bufaransa mu burasirazuba bwa Kongo aho bahabwa ubufasha n'icyo gihugu, intego yabo ntabwo yigeze ariko kandi ihinduka.